Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro by'Isano TV Show. Twizere ko mumeze neza cyane mu bice bigiye bitandukanye mugiye muba muherereyemo. Tubabwira ngo rero mukomeze muryoherwe n'umwaka mushya wa 2025. Tugiye kwigarukira rero kuri couple nziza cyane, ni couple yagiye ikundwa cyane, ivugwaho. Bose ni abanyamuziki, umwe aproducinga umuziki, undi akaba ari umuhanzi. Bamwe babita bande? Ni Ishimwe Clement ndetse na Butera Knowless. Tugiye rero kugaruka ku byo bagiye batangaza nyuma y'uko ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bagiye bababaza impamvu batajya bashyira ubuzima bw'abana babo ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ngo abantu babamenye, babarebe, mbega bamenye ubuzima bw'abana ba Butera Knowless ndetse na Ishimwe Clement. Nibyo rero tugiye kubaganira, nibyo tugiye kuvugaho. Murabazi, ni couple nziza, ni couple ikundana, ni couple ngira ngo imaranye imyaka igera kuri 9, ngira ngo barenda kuza imyaka 9. Tugiye rero kubiva imuzi n'imuzingo, tubabwire igihe babanye, tubabwire igihe bamenyenye, tubabwire igihe bakoreye ubukwe, mbega tubabwire byose kuri Butera Knowless ndetse na Ishimwe Clement. Ni Isano TV Show. Ishimwe Clement uzwi cyane mu gutunganya indirimbo n'umuhanzi Butera Knowless bagaragaje ko badateze gushyira hanze amashusho cyangwa amafoto y'abana babo, kuko batifuza ko hazagira umwana wabo wazicuza kuba mu buzima bw'ibyamamare mu gihe yaba amaze kuba mukuru. Babigarutseho mu kiganiro bagiranye na BNB Kigali FM, kibanze ku buzima bw'umuryango wabo burimo urukundo rwabo, cyane cyane mu myaka 8 bamaze babana. Umunyamakuru yakomeje kubabaza ibibazo bigiye bitandukanye, akomeza kubabaza ku by'ubuzima bwabo bw'urukundo, ariko aza no gukomoza ku bana babo, ababaza ku by'abana babo babyaranye, ababaza n'impamvu batajya bakunda gushyira ubuzima bwabo hanze ngo abantu babe bababona, babe babamenya, ndetse babe babakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye cyangwa ahandi hahurirwa n'abantu benshi cyane. Ishimwe Clement mu kumusubiza yamusubije ko abantu bose baba bafite amahitamo agiye atandukanye, aza no kuvuga ko amahitamo atandukanye y'abakuze, bityo gushyira hanze ubuzima bwite bw'umwana utaramenya kwihitiramo icyiza n'ikibi biba bitari byiza. Ishimwe Clement yakomeje agira ati: "Njye mvukana n'abana batanu. Muri abo bose tuvukana ni njye ukora ibijyanye n'umuziki. Abandi bari mu byabo bitewe n'impano Imana yabahaye cyangwa ibyo bakunda. Reka dufate urugero: abo babyeyi iyo baba batwebwe ubu bakaba baradushyize hanze, abo bashaka kugira ubuzima bwabo busanzwe, urumva batari kuba batubangamiye, bambuwe n'uburenganzira bwabo? Ntawe ubikora ncira urubanza, ariko umwana afite uburenganzira bwo kugira amahitamo." Uyu mugabo yakomeje avuga ko abana babo bafite uyu munsi nta kigaragaza ko bazakunda umuziki kugera aho bawukora nk'akazi kabo ka buri munsi nk'uko ababyeyi babo bawukoze, ndetse kandi bakaba bakiwukora. Yakomeje avuga ko nk'ibyamamare bazi uko biba bimeze kujya ku mbuga cyangwa se kujya ku karubanda, agaragaza ko n'umuntu mukuru bimugora, ndetse avuga ko uwo kugaragaza abana be byateye ikibazo yakwihangana cyangwa se akabyara umwana we akamushyira hanze. Butera Knowless nawe yunzemo aho yavuze ku by'umugabo we yavuze. Yagaragaje ko abana babo baba bakwiriye kugira igihe cyo kuba abana, bakajya ku ishuri bakisanzura. Avuga ko gufata umwana ukamushyira mu buzima nk'ubw'umubyeyi we ari ikibazo gikomeye cyane, ngo kuko nabo babugiyemo bakuze. Bagarutse kandi ku byagiye bivugwa mbere y'uko babana, aho urugo rwabo rwari rwahawe umwaka umwe gusa. Butera Knowless na Ishimwe Clement bibarutse ubuheta muri 2023. Uyu mwana wa gatatu yavutse akurikira imfura yabo bise Ishimwe Oro Butera bibarutse muri 2016 na Ishimwe Inzora Butera wavutse 2020. Ubundi Butera Knowless na Clement basezeranye imbere y'amategeko, bemeranya kubana akaramata nk'umugabo n'umugore ku itariki ya 31 Nyakanga mu mwaka wa 2016 mu muhango wabereye mu murenge wa Remera. Basezeranye imbere y'Imana ku wa 7 Kanama 2016 mu bukwe bwabereye muri Golden Tulip Hotel i Nyamata. Bombi bavuga ko urugo rwabo kuva batangira kumenyekana ko bakundana byari ibibazo, ndetse bagahura n'ibicantege, ariko nk'abantu bakuru byinshi bakagenda babyima amatwi. Ishimwe Clement avuga ko atungurwa n'igihe amaze abana n'umugore we, kuko akenshi hari n'igihe bibashyira ku gitutu. Yabivuze agira ati: "Iyo uvuze ngo turi urugero byongera igitutu. Natwe ubwacu turitungura, kuko abenshi iki gihe ntabwo bagiye bakiduha, ariko tumeze neza, turacyari kumwe kandi dufite abana, turashima Imana. Ariko ntabwo twifata nk'urugero, kuko hari abamaranye imyaka 40 kandi natwe turifuza kuzayigeza." Butera Knowless yunze mu rye avuga ko batangira kubana abantu barimo n'inshuti zabo bavugaga ko nibamarana n'umwaka umwe. Bazaba ari abarame. Aho Butera Knowless yagize ati: "Ntabwo twagize igitutu cy'uko urugo rwacu rutazaramba, kuko twabanje kuba inshuti. Icyamfashe, twari tuziranye kuva kera, hanyuma no gukora bituma kuba twari tuziranye bikomera, nyuma hazamo urukundo." Natwe tugitangira, umwaka wari munini, n'abari baturi hafi niko batubwiraga. Ni Imana nyirango iba yabigiyemo. Butera Knowless avuga ko umugabo we yamuhinduriye ubuzima, akamufasha kubaho mu buzima bufite intego, ndetse baza guhuza cyane ku buryo yaba akazi n'urugo biborohera kubikomatanya nta kibangamiye ikindi. Nishimwe Clement na Butera Knowless, aho benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bakomeje babavugaho mu buryo bugiye butandukanye, babaza impamvu badakunze gushyira abana babo ku karubanda cyangwa babagaragaze ku mbuga nkoranyambaga, ariko bakaba barashubije abababaza icyo kibazo bavuga ko bagomba guha abana babo uburenganzira bakihitiramo ibyo bashatse, kandi ngo ubwo buzima ababyeyi babo babubayemo bakuze. Mbega ngo uzagira ikibazo azihangane cyangwa abyara abana be abahitiremo amahitamo ashaka, nashaka ubuzima bwabo abushyire ku mbuga nkoranyambaga. Ngibyo rero ni ibya Butera Knowless ndetse na Ishimwe Clement. Ngira ngo wabyumvise rero, ni Butera Knowless ndetse n'umukunzi we Ishimwe Clement. Rero ngo nimba ushaka ko ubuzima bw'abana babo bujya hanze, wihangane, kuko ntabwo bazigera babushyira hanze, kuko bazabaha amahitamo yabo nibamara gukura. Kandi ngo nabo buriya Butera Knowless na Ishimwe Clement, ngo ubuzima bwabo bwagiye hanze ari uko bamaze gukora. Ngo kandi nanone niba nanone wifuza ko ubuzima bwabo bujya hanze, wowe uzabyara abana bawe, ubuzima bwabo ubushyire hanze kuri social media zigiye zitandukanye. Ni amahitamo rero ya Ishimwe Clement ndetse na Butera Knowless, aho bahisemo kugira ubuzima bw'abana babo ibanga, kutabakoresha ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ngo bazakure basange bamaze kuba ibyamamare, bamaze kuba ikimenya bose, bamaze kujya muri struggle cyangwa se industry ya social media mu gihugu cy'u Rwanda. Mwakoze kubana natwe, ni Isano TV Show, tubagezaho ibyiza byose mwifuza, kandi tubifuriza kuzahirwa mu mwaka wa 2025. Ciao ciao.